Abateza matwi radio Rwanda mwiriwe mugiye gukurikira ikinamico Museke Weya mutegurirwa n'umushinga la Benevolencia. Museke Weya ihita kuri radio Rwanda kwa gatatu no kwa gatanu saa 2:40 z'umugoroba. Ubwo duheruka na Melody na Maribori bari bamenye inkuru y'uburwayi butunguranye bwa Gasore bihutira gusura umugore we Josiane ndetse bakora no ku butunzi bwabo baramwunganira. Ku bitaraho ruvubura rwariyeho amakuru ntiyari meza cyane. Yari yamenye ko atabazwe vuba hashoboka ku buzima bwe butatinda kujya mu kaga. Ibya Josiane Gafarasi yakangishaga gushyira hanze indi foto ye y'ibanga aho kudagadwa akamukabiriza se byaba bigezeye. Reka ntangire mwiyumvire. Meri, karame, nyamara uri umwana mwiza. None umbaye umwana mwiza se batamuri. Nuko mudasiba kuvuga ko ibisusu byanjye nta kinyabupfura bigira wisha. Nta kinyabupfura bigira rwose tubyumvikanaho Meri. Ibyo byirabizi. Meri n'abataburiza rwose. Ubwo mwazafasha ubwishingizi bw'imbavu z'abandi mwateza guturika. Kandi batamuri. Karame. Ujye ukomeza wihe kuvuga amanjwe sha. Ijuru uzaryumva mu matangazo. Yebyo uvuga ni ibiri hari. Uzi ukuntu ibisusu byawe bigenda byigira iyo utambuka. Wowe nturabibona Shema? Aba barenge mpinga mukwanje. Hari ibiganiro byanyu ntajye nivanga. Data Shema ntukivange mu midiri y'aka kajajwa ngo ni batamuriza sha. Gusa mbona uzari ikintu kiri cyo. Aha, urangarukiye. Ikiri cyo ni ikihe mbe Shema? Nirika nkubwire. Nabihamye rwose umwana mwiza pe. Ege muri isi ya none abantu bazirikana abandi ku rugero nk'urwawe ntabwo ari benshi. Yo Shema urakoze cyane. Gusa namwe muri abantu beza pe. Yo urakoze niri. Ubu rero ntabwo basha kuva ukuntu turiya twendaza ni Brian na dukunze cyane. Karamu ryamishije yambaye ko rwose. Byanze bikunze karamutera inzozi nziza. Ya twose ni twiza ku rugero n'abatumuri. Duhuye nuka ngana neza neza. Cyane. Amabara ni meza. Twose sinzi icyo namuvugaho. Ahubwo se mu kubasha guhitamo twenda twiza tw'umwana ntacyo wumva mushema wese wumvise mike dukurikije ibice by'ikirere cy'urukundo byerekeza se ntibyumvikana ko Nelly yatangiye kwiyumvamo ububyeyi. Aha, uraje natangiye kwiyumvamo ububyeyi gute urarebye usanga ntwite. Yahita kwikeka ibyo se batamuneza arabimeze. Ahubwo ayo makuru yaduhe neza Nelly indigeze kumeza angana. Aha, naragenze ndabona. Shema, ndakubabariye rwose umuntu ubana n'umugore uri hano uvuga kurusha umuntu. Murashimisha cyane ukuntu mwa mushonda n'umuterano w'ubyara. Nka Shema yaragoye kubana nanjye. Yaragoye rwose. None se icyo mvuze kidasanzwe ni iki? Gafarasi se niyenda kukugira umugore vuba aha makuru se wowe yaduhaye. Aho Nelly, ikintu ukomeje gutinda gutanga integuzo y'ubukwe. Si uko. Nta n'impamvu yo kwihuta birenze ariko. Mbone hiriki ngo tugere mu murango gusa ntabyo muhugiye mu mwiryoshya rero bikurya hese ngo mpagushimire urumve nkoma turahuze rwose ntacyo mbihishira kare rwose kujyana n'ibimenyetso ngiye kukwereka noneho hahire rimwe ahubwo aya mafoto make cyane akwereka uko twari tumereye ubwo duheruka gusohoka jye na Gafarasi katurebe neri karabaye niko se muko umwari mufatanye gute ho gacuka twari dufatanye gutyo rebe ngo koco oya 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 ngarura iyo foto sinitse. Aha, iyi ngiyi ubu se wari wambaye Nelly cyangwa wari wambuye? Nari nambaye nk'umuntu wasohotse wanjije. None se nagombaga kwambara rukubiti kuko nasohotse ahantu nta cyakora burazitse. Ni karibu Jimmy. Ni wowe wagutse cyangwa ni ikibazo cy'ubuto bw'ishati wambaye? Mariza se, yewe. Urebe nawe umbwire cyangwa wibwire. Kigi, ko nyeneye umusemuzi w'ibyo ndeba ntacyo wamarirara. Ibi ni byo bita matuza. Jimmy. Bita no kurya ibyo. Ibirenze biri imbere mwana. Ni karibu se. Murakoze. Amakuru kimeza se yangira nkugire. Nimeza wabyivugiye. Yewe, nimero asohotse ejo yaratwitse harashya. Hadashya se. Noneho bigeze kuri iriya nkuru ifite umutwe uvuga ngo rubyiruko ahazaza hategurwa none. Umva byagize ubugi birakeba. Ubutumwa buyivugaho umuntu arabusoma bukanga. Nanjye murabyumva nta kuntu ntanazeho akajisho. Ni bwinshi cyane.
kiriya ni ikimenyetso cy'uko twanditse ku kintu cyari gikenewe kibazwagaho na benshi cyane rwose nta kiza rero nk'ukuntu rwa rubyiruko baba n'ababyeyi bagize icyo bavuga mu butumwa twakiriye twatangiye ikiganiro kabaye rero ubu no mu miryango myinshi muri ravugaho umva mwabonye ukuntu buriya buhamya bwafite ubunararibonye bagize aho bikura naho bigeza ntabwo bwakoze abantu ku mitima noneho ntacyanshimishije nk'uwise karabaye wagiye muri komenti akavuga ko urugero rw'abageze aho bikura rwamufashije cyane yegusha nanjye namukunze cyane ati nanjye ngomba kwikura mu kigali kimaze kumbera nk'ikiyobyabwenge kandi cyenshora mu ngeso mbi erega wasanga no kwita karabaye harimo kumvikanisha ko kabaye nyine yiyemeje kutazasubira inyuma nibyo byashoboka ta hagati aho kandi hari ikintu gikomeye cyari kinzanye hano bose tutaza guhera muri ibi nkibagirwa uti ikintu gikomeye Jimmy ahubwo se kucyo atari cyo waje uhera twabanje kwiterera imbozi muri ibi bindi n'ubundi hari igitekerezo twagize nk'umuryango yewe ndetse na zimwe mu nshuti z'umuryango ziragishyigikira yego igitekerezo giteye gitese murumva turifuza kwiyambaza abagira neza ngo badufashe kuvuza muzehe kuko nta bushobozi umuryango ufite kandi birahenze cyane nyamara ni igitekerezo cyiza ahubwo baratinze ndumva igitekerezo ntako gisa rwose murakoze rwose kuba ku ruhande rwacu ubwo rero impamvu naje kubivugira hano kuri ngira mugire yacu nuko twifuza ko mwabidufashamo ndumva nta cyatubuza kubafasha Jimmy n'umuco mwiza tugomba gukuza buri gihe Jimmy n'umuntu nawe umanze isari igihe batagiye batabara ntabwo mushobora kumva ukuntu nishimye ubwo ni ukwihutira gushyira ku rubuga rwa ngira mugire ipaje ivuga muri make ufashwa ikibazo afite n'ingano y'inkunga akeneye kimwe n'aho iyo nkunga yacishwa nibyo rwose nta n'ibindi umva mu izina ry'umuryango ndabashimiye umva ndabashimiye ni ukuri ese ko muri utananiwe ko kuba waraye wumva umurwayi bahe cyangwa uriryamye ugasinzira ariko uzi ko ntanizi ko burya bwibeshyeho batamuri gute umusaza wawe ugukunda arananiwe ari hafi guhirima akeneye kujya kwirambika noneho no kuba ananiwe nta n'ibyo ubona ntabyo mbona rwose ahubwo urakoze kubanguka ukabasha kunsimbura oya urihangana uhagume sinarinje kugusimbura bahe umwana yaramukanye akabazo ntaramenye uko gateye narinyuze hano ngo menye amakuru ahari ubundi njye kumwitaho ntacyo ubwo ndagumye mpanyanyaze ujye kwita ku mwana ibibazo dufite bitiyongera urakoze cyane naho kuba utabona ko naniwe se ibyo sinanabikurenganyiriza niba ufite ikibazo cy'amazi sinagira nte we warananye na gasore si ubuzima bwe buhagaze bute bahize si nguriya nabirebere nagira ngo nibura kuva ejo ku mugoroba kugeza none hagati aho hari hari ikimenyetso cy'uko azazanza mu kanwa yagaragaje nta gihinduka ni kuriya nako ni kwakunda amaze iminsi njye ntangiye no kwibaza ahubwo niba azagaruka ibuzima avese kandi uravuga gutyo none se ko ariko mbibona nkubwire ngo ikibatamuri ntabuze se bagiye kure kurusha agasore kandi bakazanza mu kanwa ariko wa muganida yanumva ngo abana bakangukira mu isanduku bakagaruka ariko se ubwo ibyo by'urupfu wabiretse ubwo noneho niba utaruvuze rero mundebere nkuriya leta itajya hehe koko shanta ariko mufitanye ikihe kibazo kandi ni karibu shanta shanta nturanye aho ngewe niko mvuze niko mvuze rwose nakora akanywera kuko nta mishinga ikondimo uramuheza se kubera ikibahe ni abaganga batanze amabwiriza yo kugabanya abasura agasore se kandi ararembye gasore aryamye hano azira abanyamazidi nta munyabumanzi dukeneye ko amwegera n'ubugome bwanyu ngo ubwo se urakomeje bahe akomeje nyine banditikaho se nyine noneho umunshijeho yegere gasore ndebe bikore se gasore ajya gutandukana nawe si uko ubugome bw'uyu bwari umugezi kure ubugome bwande bwanjye shantari arakwareba ye kubika ingohe se bishe ubugome niko bakubeshye niko bakubeshyera turabazi n'abana banyu bose ariko bagasaba kumirora kumira kayo bahe urampe mu kiyubyumve nta soni vana uburyarya hose nyine shanta nkubona mu mugongo caha caha shanta ihangane basi bahe igira yose nyine hagati yawe na shanta ari umugome wanabuhaniwe turamuzi mbega umunsi mubi umunsi mubi kuri nde kuri wowe cyangwa kuri njyewe ahubwo bahe kandi ndahamagara abashinzwe umutekano bagusohore hamwe urashaka kunsimbuza umunyamanzi rero kandi uri umupfu batamuri ndakumva reka ngende amahoro ahinga oya ntugende shanta
ugasore ni sawa abana bawe uzanwa hano no mutima mwiza sawa nyine uve hano Yewe nabonu wabana nawe ngabashe guhisha amenyo rwose hagataho se mbwira kwa muganga bigenze gute bantu mbwira rero ko imirimo wagize gwitwazo rwo kutamperekeza yagenze ariko se kucyuvuza ibintu nk'ibyo koko nta kibyo narimvuze ndikuyeho imirimo yagenze gute se ko nayikozera tiba wogenda ibyombo uhungura ibitagangudirwa udakodopa uvungura ibigori byose uko byari bimanite uterana rya abantu muyaga weguye ahubwo se mbere na mbere wabonye ko sanze ndangije guhanagura intebe n'ameza kandi mu mirimo nagombaga gukora bitarimo nta nubwo washimye nago simye mu mutima ariko ese ntabwo nari nabimenye naho ku mirimo yagenze nakoropye ndakoropa ndongera ndakoropa papa ubwo se ataka kuvuga iki ndashaka kuvuga ko nakoropye kandi aho nakoropye nakesheje byakweri kweri aha umade gukoda kwa kurikidaho iki rero nahunguye n'indodo zibitagangurirwa nta kindi urebye nta kindi igihe nataye ngutsima kidambabate ubwo mu mwanya isize wose utwo turimo tubiri twamandwe n'utwo wakode ngo amanjwe n'ukuntu nabize icyuye oya tiba uvuza ko nyirugo yapfuye ati wowe umwite umbabadire mbivuge usigaye uri umunebwe ntabwo ndi umunebwe manyo duhamagara umukemura mpaka n'icyo ushaka umukemura mpaka se ni ngombwa ntabwo nanibwe rwose ikibazo cyabaye nuko nipashe muremure kandi bijya bibaho ntugasobanure bidasobanukika ibintu tujye tubivuga mu madina yabyo wanebwe mada hubwo nyuma yo kurangiza imirimo yose yariteganyijwe ugombaga no kwibwiriza ugateka mbo mbabarira basi ndemera ko naswase aho turumvikanye nizere ko bitadongera nzakora uko nshoboye rwose ngaho se mbwira uko byagenze kwa muganga ibintu ni wane yo ndishimye rwose inyinyawe ntabwo iri mu kaga reka mbanze ngutimire umuganga wanyakiriye ariko afite keya ntari nabona ahandi yari umugabo se cyangwa yari umugore hakwada igitsina se cyangwa hakwada ubwenge yewe udateta ubwo se usubije ikibazo cyanjye wabike aha nibyo sinagusubiza wambazize n'ibinyinyanga itari mu kaga bansisize mu cyuma bamfata ifoto y'urwasa y'abasanga ikibazo mfite kidakomeye bampa imiti y'ububabare ibindi bizajya mu buryo bidatinze halo Gafara bite byawe Josiane se iyo umuntu yabyutse ari muzima ari byiza iyo umuntu abyutse ari muzima aba nabo byuka bapfuye rero utari muzima se harya aba yapfuye Josiane nge niko mbizi nabarwayi babaho kandi abakira muri bo nibo benshi nuko bakumvise uzi kuvuga neza siko numva wiyenza Josiane aha siniyenza ubwo ni mvugo yababi abe ni bandi ubwo nabo wagize uko wabagize ndumva bitazoro ibizanoroha byo rero ubizi aha hagataho ariko ndacyagutegereje turacyantegereje nyine ndacyategereje kushyira mu bikorwa umugambi wankangishaga wo kohererezanya nyiranjisha ifoto insebye sikugiye kunegura ko nakugira impuhwe wowe Gafara singirira impuhwe sha nta mpuhwe zawe nkeneye Gafara bajya baca umugani ngo yasogoswe ntibigitinye ibyuma nta kivi wawe kikintera ubwoba ubwo rero nditeguye cyane kandi ntukomeze gutinda amafoto yose usigaranye ndashaka kuyohereza ndakomeje cyane iyohereje se byantwara iki wari wabona amazi ashoka ku rutare atarucengera uwo niwe Josiane rero nabaye urutare shishikara rero ukora ibyo ushaka ariko uzi ko utazukina nawe utekereza se ko uri nde Gafara uri imana yandemye njyewe ndashaka ko ikibyimbye kimeneka ubu ngubu rero naho ibintu bigeze ko wikoroza se niba hari ikikuniga wakivuze ariko ubundi wa mugani wabikora kubyifuza Josiane watinze gira vuba icyo turakirangije ubwo ndategereje tujye ku kindi amafaranga undimo yose wamaze kuyegeranya ngo nkubwire konti yashyiraho amafaranga
amafaranga nyine amafaranga yanjye miliyoni enye mbikwibitse niba utabyibuka kandi humura kugeza ubu nta nyungu ngusaba ni inyungu ze buryo ugize itekereza Josiah none umbikirira umufuka w'umwenda wanjye ariko naragenze ndabona wari wawe n'ikigafara umva sahubwo yego Reba ibaruwa nkoherereje umbwire n'ibiteguye neza utibaruwa iyi baruwa se ubu ni iya rubanza ki naho ubutaha Igice mumaze kumva cyahembwe na Musagara Andrea. Ufite ikibazo cyangwa igitekerezo watwungura wakohereza ubutumwa bwawe kuri telefone igendanwa 0788830816 cyangwa ukabohereza kuri interineti kuri adresi ikurikira musekeweya@yahoo.fr. Ushobora kandi no gusura page yacu ya Facebook ariyo Musekeweya Rwanda kimwe nuko wajya ku rubuga rwacu ari rwo www.musekeweya.org cyangwa kuri channel ya YouTube yitwa Ikinamico Musekeweya Official ukahasanga ibice bya Musekeweya. Musekeweya imuhumuro na mumanzi hakimitsinga neza mahoro musitangwe Amahoro y'Imana aho muri hose nshuti mwese muduteze yombi ku itariki ya 26 z'ukwezi utangiye kwa Gicurasi Museke wizizi imyaka 20 imaze yita kuri radio ubutumwa tuzagarukaho cyane muri uku kwezi ni ubuvuga ku cyo iyi myaka isigiye abakurikiye Museke Weya ubuhamya bwanyu cyangwa ubutumwa bwihari kuri Museke Weya turabutegereje hari n'ufite icyo yasangiza abandi mu ijwi rye yazatwandikira akatumenyesha tukazamuganiriza kuri uyu mugoroba ubimbura abo tugiye gusomera ubutumwa ni Niyonzima Patrick Rusizi wateruye agira ati mbanje kubasuhuza bari mu beza dukuraho ubumenyi ntabayobotse inyigisho zanyungwa rohame niyo mpamvu nasezeranye iteka kuzahora numva inyigisho nziza muri Museke Weya kuko yanyomoye ibikomere inyigisha kubana neza n'abandi amahoro kandi inyigisha kubaka urugo rwanyu umutuzo nk'uwo kwa Shema na Batamuriza nigiyemo kwihangana nk'uko Gasore yihanganye ati kuva natangira kuyumva muri 2007 kugeza ubu yaranyubatse bikomeye Origene y'inyamaga y'umucyanika we aragira ati muraho neza Museke Weya yashuri ryiza ryigisha ritarobanuye ku butoni muraho namwe banyeshuri duhuriye ku isoko y'ubumenyi n'ukuri rwose inyigisho mutanga zitugeraho kandi zahinduye byinshi gusa nezezwa nuko mutwigisha mutarambirwa natwe ntabwo tuzabakoza isoni ahubwo tuzaberera imbuto sosowe komeza icyo gikorwa cyo kuba hafi yasugira umunsi kuwundi bizatuma nawe akwiyumvamo cyane ubutumwa tugezeho bwo buragira butimuraho bari mu beza mudasiba kutwigisha nta minerivari dutanze murasuzwa n'umukunzi wanyu nijye na Solange uri mu kareka Gasabo mu murenge wa Remera Museke Weya soko idudubiza amahoro ubumwe n'urukundo maze urwango n'amacakubiri gahungira kuri reka ngire icyo nibariza ruvubura ruvubura we iyo mico n'imyumvire urabona bizakugeza kuki jimi nawe ibyamuze byirengagize wishakiye inshuti urebe ko ayo mafaranga wayabona erega kuho n'ukubana shimye mukiza Fabrice uzwi ku izina rya mukiza Lamedi wo kukera mu kareka kayonza muri mukarange ahazwi nk'ukarere weragize ati nongeye kubasuza mwe nararibonye mukoreme ibitekerezo byubaka abanyarwanda ubwo munyumva ubu ntegereje amaherezo ya Gafrance na Josiane n'ubuhembo bwabo bahemukira Gasore gusa Gasore Imana izamufashe ave muri aka kaga Fabrice yakomeje ubutumwa bwe abwira Jimmy ati Jimmy muvandi komera cyane papa wanyu azahinduka kandi azakira komera nange ibi wanyu biba ni wacu ubu natojwe kwihangana kandi ndakomeye Museke Weya mwantoje guhumuka ku maso namenye neza ko abo wita inshuti zawe bategereje kukubona uhanantuka uyu mukunzi we atindi ndatimana Jean wikarengera mu karere ka Nyamasheke nongeye kubasuhuza amahoro Imana be muri mwe shimishijwe cyane no kuba umukecuru zana inka yarahindutse zana inka uko bafataga igihe bakwigisha guhinduka ubu nawe ugiye kugikoresha uhindura abafite imitima ikinange ngaruvura baheza umwana wawe utibagije ko ari nawe wamuruzi urwo rwango uzaba uri kumukuramo Josiane we itegure kuzahita uva mu rugo rwa Gasore igihe azabavuye muri koma erega n'ubundi ntiwari ukwiye kurubamo nuko iminsi igira ibyayo ubu butumwa bw'imugoroba reka tubusoreze kugoherejwe na Kuzwa Iteka Andre Biruramira mu kareka Kayonza yaragize ati muraho bari mudukunda mutwigisha nta bwishyu mutwatse amasomo yanyu ni ingirakamaro ese Josiane wumva uzarega Gafarasi wowe wiretse ese Gasore nakanguka wazakubabarira aha wakabaye warabivuze kare bitarakomera naho ubundi ubamazi yarenze inkombe reka kangukira abone ubutabera ubundi byo mwakoze bibakoreho
umanika agati wicaye wajya kukamanura ugahaguruka Josia kenyera ubone ubwo nibwo butumwa twabayitemo kuri umugoroba kuri mikro mwari kumwe na Rukundo Charles Rwanga musite we yayi muhumuro na mumanzi hakimitsinge neza mahoro